Reka tubugerageze. Reka tubugerageze ubwo buki. Waba ufite? Kureba ko tubugerageze. Wanjye ndi kubona. Niba ubufite hano, biza. Iri shashe. Niba ubifite hano. Turaguze. Ukabanza ugakaraga kiriya. Ubu wabuzana wabunoza, wabuzana wabunoza. Iyo uzanye ibishashara cyane. Atari impunzi. Njye ndaje, njye kubureba, ngiye kureba umuntu wahakuye. Dore ukuntu ikora. Ubwo bya bindi byose niyo byaba byacikaguritse. Nubwo byaba byabaye amazi. Byacikaguritse. Ari ibizima, ari ibyacikaguritse, byose urundamo. Byacikaguritse cyane cyane. Ni ukuzuza ukageza. Ukageza nka hano. Warangiza. Warangiza ugashyiraho. Ukagarukiriza nkaha, ugahita uterekaho kano kakabijyaho. Kakabijyaho. Urumva? Kamara kubijyaho. Aho byagarukira hose. Ugaterekaho, wamara guterekaho rero. Iyi mashini uhita uyizana gutya, sibyo? Ugashyiramo hano, sibyo? Na hano. Ubwo kino uba wagikaraze cyane cyazamutse. Kiba cyazamutse nyine. Iki cyuma. Du. Uba wagikaraze cyane kikagenda kizamuka kubera ari amaferiyeri yacyo. Du. Reka tubugerageze. Kigenda kizamuka. Reka tubugerageze ubwo buki. Waba ufite? Kureba ko tubugerageze. Wanjye ndi kubona. Niba ubufite hano, biza. Iri shashe. Niba ubifite hano. Birakora. Noneho ushyiramo gutya. Ugahita uringanirizamo. Ukiringanirizamo aka kantu. Kakaba Ubwo gateretse kuri bya gafashe kuri bya bishashara. bishashara. Yewe. Aka kagafasha. Noneho wowe icyo ukora, saba imbaraga nyine. Iyo ukaraze hano kino. Imbaraga. Kino kiramanuka. Reba uko nkaraga kino, niko ndi kugenda nkitsindagira bwa bundi mbukanda, ubuki Iyo akaraze buturumbukamo. gutya kino kiramanuka. Ese Gira ntabwo gutya. bisya? Gira gutya. Ntabwo aha ngaha hashobora gusyagika kugira ngo ushobora kugira ntibigire ingufu zo kuba bya. Oya, dore harimo feriya. Cyo cyita kibikanda. Do. Nta kibazo hagira kuko niko kakozwe, niko kagenewe. Sibyo? Ubwo niko ngenda bimanuka, bimanuka, bimanuka paka ngeze hahandi. Noneho ubuki bushiramo, hasigaramo ikintu kibuye kibishasha, hasigaramo ikintu. Bya bindi nyine bigahura bigafatana byose. Ubuki buba Ubuki bugenda busohokera muri iyi myenge. Noneho bwiroha hano. Bwiroha hano. None ukaba wateze indobo hafi aha, kino giteretse ku meza hano, ku ruhande hateretse ya ndobo, byose buhita bumanuka. Indobo yihe? Izo ndobo zago. Izi ko zaba ari ndende. Akanini uzajya ugakorera Gateretse ku meza ku se. meza. Eee, bahu. Nyine gateretse ku meza gutya, noneho kakasohora Hano hari ubuki. indobo Hano. ni kimwe n'iriya. Indobo iteretse hariya tuzajyamo. Do tuvuge nk'aya ni ameza duteretse aha, sibyo? Ya ndobo tuyiteretse aha ku buryo Bukanda buyenga uburyo bumanuka. Buhita bumanuka bugwa muri ya ndobo. Wowe noneho ukikorera gutya, ukanda, ariko ushyiramo akabaraga nyine kugira ngo kiriya Kugira ngo cyuma cya gikande gishashara. bya bishashara neza neza. Ubwenge, ubuki buhita bugenda busohokeramo hano. Ubuki bwose buhita bugenda butoroka, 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 buva muri bya bintu biri Uzi gukanda. ko izi mashini zisaba ko kurangiza umuntu akazikorera amasuku muri ako kanya. Imasha ima wa mwana. Zana. Yes, Abduru. Aka ni aka hano, sibyo? Warebye kugura n'umuzungu. Eh? Kugura n'umuzungu hari utwo aguha twese dusimbura igihe wageze kandi kagize ikibazo. Dore reba nk'iyi mashini, sibyo? Nta Yaba kintu. ari nk'aka. Hazamo kamwe kamwe. Simfunguye ikarito uhari ngo ndakakwiba wenda nagakoze iki? Niyo wagira icyo wagakoza nta n'ibyo, icyo gihe Imana yagukoza. Dore hano ahubwo ni ugushaka akantuza kagakara kagafunga nyine n'imbaraga kugira ngo katazajya kavamo. Hari iyindi, iyi ngiyi iri haruguru y'undi nawe batuye. Ujyemo amakadiri angahe? Hajyamo intuza zingahe? Utwo ntaho natubonye. Ushobora kuba ari umunani. Iyi rero ni iya kane. Furemu. Ijyamo amakadere 4. 4 ari. Wowe ni 8. We ni 8 ni kinini. Urumva rero ku biciro namwe mwari gukuba kabiri. Ntabwo tutakoze ku biciro pe. Ibiciro reka nkubwire, ahubwo reka nkubwire, buri muntu wese arya ibyo Imana yamuhaye. Mu buzima bw'umuntu.